banita Rameke Ndahuna umutwari data yitwa Migambi Danieli niwe musaza banje wo mu nzu y'abavire niwe muryango mvukamo aho noneho mu kubaho kwanje naravutse nsanga data n'umukozi w'umukristo ukomeza kubaho hantu arabarokore natwe dukomeza kuba nanyine turarerwa mu muryango w'abakristo bukeye habaho igihe kimwe abantu barananirwa bava mu byizero maze kunanirwa abantu benshi hafi bose barahanuka baba pagani igihe twabaye mu gihe cya nta makemwa ariyo kiyariza abantu batwarayivyimye cyane kuburambuye urebye kigihe cyanyu cy'ugusubije inyuma gatoya mwavutse nko mu yihe myaka navutse mu myaka navutse muri 47 muri za 47 ni kera cyane nicyo gihe navutse icyo gihe kibaye abantu barahanguka nka 62 ngahe gutya na 3 na 2 abantu barahanguka tubyina ikihariza ariyo nta makemwa twabyinaga indirimbo y'inka abantu nabo batwarayivyimye turagenda ngo tuze gushika muri bituma inzoga kuburambuye tuze gushika 66 abantu turahunga ruguru iwacu haba intambara ya Murere turahunga tuvayo icyo gihe twabaga ahantu hitwa Murambo mu Ngoma niho twari dutuye intambara naho yadusanze niho yadukuye intambara ya Murere ya mbere dukomeza guhunga tugenda tugaruka bukeye none turahunga rwose turika tujya i Remera tugeze i Remera tumanuka ibintu byaranyazwe tutagira inka turagenda dushimare gushika tuba ahantu twahitiye dukomeza kugenda duhingira abafurero icyo gihe tubona ibyo turya tubaho ariko icyo gihe twarahunze duhungira amafurero baratwakira turabana nta kibazo twagirana icyo gihe ukabana n'umufurero mu nzu baca bakakujyana bakaza kubaha ibyo murya kugeza igihe twaje duhinga imirima duhingira abafurero yego tumaze kubahingira igihe cyiza kirashika gishyitse turataha yego 70 tuba turazamutse turarenga turataha tumaze gutaha muri ya minsi subiye inyuma gato ya minsi tukiri mu buhungiro naho kandi twongeye gukirizwa tuba abakristo gusenga Imana muri mu buhungiro i Remera naho twagakiza kazanye n'abandi agakiza noneho abantu hariho bamwe batari barahangutse nabo bongeye gusa kugarura agakiza mu bandi icyo gihe abantu bose abantu barasenga pe abantu bumva bagize inyota yo gusenga abantu baragenda bakora ibitaramo byinshi abantu barasenga abantu barakizwa naho twakirijwe dukomeza gusenga je kugira ngo nongere mbe umurokore aho hantu twari turi i Remera habaye umunsi umwe ku manywa ndaryama iruhande rw'inzu yanjye niho basengeraga hari mu rutoki bakaza bamara gushika bakinjira mu rutoki bagashinga intebe aho hantu bagasenga none ndyamye uwo munsi muze kurota ndota abandi bose bagiye nsanga ari cyo sigaye ngo bari ubwo nabyutse bagiye mu ijuru Yesu yagarutse yabajanye noze kureba nsanga nasigaye nyine nsinziriye nagiye kubyuka aho hantu byuka ndiko ndira kandi nari nkiri umupagani nari ntarana kizwuje nyuma y'ubwo ngubwo rero ngo mbyuke abasenga baraje bamaze gushika baraterana ngo baterane nanjye njyaho bateranye urabarotorera inzozi ndagenda ndapfukama baransengera bamare kunsengera mbabwira ibyo uko byangendeye bati ibyo warose nyine ni sawa nuko uwo munsi mu murokore tangira kujyaho basenga tangira kujyaho batarama nyuma y'ubwo
twongera dusa n'abazamutse ngo tugere ruguru kandi murere yongera kugaruka turasa turahunga no bika mu bishyashya ahantu hitwa ku Nyabihanga dukomeza gusenga duturaho turubaka turatura tuhasanga n'abandi abantu babeshi abakristo babeshi ubwo rero hari ahantu twataramye twakoraga dutarama twagiraga inzu twasengeragamo buri munsi tukama dutarama bugacya mu gatondo tukava abaje kuragira inka bakagenda abaje guhinga bakagenda ijoro rimwe turya dutaramye hari ijoro rimwe twataramye abantu turasenga abantu mu muhana barabyuka ngo babyuke baza kureba abaje bose bati muracyari hano turahari bati twari ko twumva abantu mwese mwagiye tukabona ariko twasigaye ariko iryo joro ibitangaza Imana yakoze aho twari twicaye twabonye abantu baza abantu beza bera barebare bambaye imyenda yera batondagira ku rukuta gutya duhaye tubireba baratambuka twese tubireba kuvuga ngubwo aho hantu niho abantu niho nakiriya gakiza n'uwo munsi numvishije imvuye n'ubuntu bw'Imana tuhakura umunezero mwinshi iryo joro abantu barabyutse kabisa benshi mu muhana baraza kureba kuko tukiri muri iyo nzu ariko basanga turahari gushima Imana n'ubwo turakomeza rero dukomeza gusenga dukomeza kuba Kristo twaragendaga twaje gutarama ahantu kubegera hepfo yacu tukagenda tukararayo icyo gihe abakristo b'icyo gihe barangwaga n'amarira menshi twazaga tugenda tugatarama bwaza gucya mu gitondo tuza gutandukana abantu bose ukamusanga aho bari abantu babaye abanyamarira bose bakarira bamara gatandukana hari igihe twagendaga tugatarama twaza gutaha baduherekeza tukajyana tukaza kwisanga turi iwacu cyangwa twabaherekeje bari iwacu tugasanga turi iwabo nuko icyo gihe abantu barabanyagahinda kenshi barariraga abantu barakiriye agakiza kwera kuri ubwo rero gukira kwacu nicyo gihe twatangiye turakomeza turagenda kugeza ubwo tugera igihe twongera turazamuka turarenga tujya ku Ndondo ahantu hitwa mu Murambo nanone dushyitse twakomeje kuba abakristo twakomeje gusenga twakomeje kumva Imana muri twebwe icyo gihe cyose twabanye n'Imana icyo gihe twagendanye n'Imana muri icyo gihe turatura turahaba mu buzima nyine bw'abakristo turongera nyine tuba abantu bazima tubona ibintu bidutungira aho ngaho turahaba kugeza kandi igihe kibaye tujya muri Byura tugeze muri Byura tuhasanga abakristo basenga bagiye muri Byura ko mu we mwaka muri 89 muri za 89 namaze y'imyaka 10 ngaruka muri 98 kandi twagiye muri 98 yego niko dushikeyo dusanga bari kwarakora umurimo w'Imana abantu bakomeza gusenga aho twabaye mu muhana twarasenze ngo bigera aho ngaho bangirira icyizere bampa umurimo wo kuyobora abayumbe aho ngaho twabaga cyambere n'abayoboye imyaka 4 ari jewe umuyobozi wabo ari byo basengesha ahantu hose tugenda nije twajanaga iyo abavuye ahandi bazaga nije basangaga uwo murimo twamaze gukora kandi n'ubikora turabizerwa muri wo dusenga Imana ibana natwe mu bihe byose twagendaga aho tujya gusenga aho baduhamagaye tukagenda dukora imirimo y'Imana dusengera abantu dusengera abarwayi dusengera abafite ibibazo byose ibyo ari byo icyo gihe Imana ibana natwe Imana iturindira kuri Byura kugeza Imana idukuyeyo kandi turaza turahuka ini wacu tumaze gushika nanone twarazamutse turarenga ruguru wacu turongera dukoze muri Byura nongera ndarenga mu Rurambiyo nabaga basanga abavandimwe karatwakira batugirira neza turongera dufata umurimo turakomeza turasenga nanone nubwo ngubwo icyo gihe cyose twahabaye dusenga Imana nyuma y'ubwo nanone biza kumanuka nongera gusura mu Bushyashya ndahatura Mushasha ni muri Kubwegera muri Prene niho nongeye kuba naje kandi umukozi nyine dukora umurimo w'Imana turahaba kugeza ejo bundi tuhava nza muri Nairobi
ariko twakoze umurimo w'Imana muri iyo minsi yose. Imana yabanye natwe, gukira kwacu, imirimo twakoze ni myinshi, kandi imirimo twakoze twakoreye umuryango, twakoreye Imana, twasengeye abafite ibibazo, twafashije ingorwa izo arizo zose. Imana yakomeje kubana natwe muri izo bihe byose. Imana yatugiriye neza. Itandukaniro ryo gukizwa n'igihe twarabapagani, twabaye abapagani, tuba hanze y'Imana, tugabanywa n'inzoga, bene bajya kugenda tukarara iyo ngiyo, bwacya tugataha, tukaza turaba abanywa inzoga nyine barya bameze nabi cyane, bameze nabi. Wagiye ufite imyambaro iwaza kugaruka wayandushe, ariko nyuma y'ubwo ngubwo tubivamo. Twigeze kugenda tuza kubyina, twazaga dusezerana, tukagenda tugahurira ku musozi, bamara gushyika tugakomeza ikombe gutya ku musozi, tukaba tubwira ikigamba bene kirya kinini, tukarara tubyina. Aho twabyiniye bugacya hacitse umusayo kabisa. Bwacya mu gitondo waza kureba benshi usanga basadutse imyate yo kurara iyo babyina. Ariko itandukaniro ryabyo, Imana iradukiza, idukijije, tuba abakristo, tuba abantu bazima, tuba abantu basa neza, bafite ishusho, bafite umuco w'abandi bantu. Itandukaniro ry'abakristo n'abapagani rirahari. Ntabwo umupagani n'umukristo bahuye. Umukristo ni umunyesuku, umukristo aba afite aho yavuye n'iyaho ahayaje. Ese ni ikihe kintu wakundaga igihe wari ukiri umupagani? Ni ikihe kintu cyagufashaga? Ni ikihe kintu cyatumaga ubijamo cyane? Kuja mu pagani ni urugomo. Ubupagani ni urugomo. Ubupagani bugira urugomo. Yego. Noneho nuko uri kumwe n'abandi bagenzi bawe, mwabana n'abagenzi bawe, noneho mugasezerana mukavuga ngo uyu munsi turagenda, icyo dukora niki, mukajya kunywa mwasezeranye. Noneho ufite amafaranga akabajyana, mukagenda mwashika mukanywa mugataha. Rwari urugomo, nta kindi kintu cyabagamo kizima cyovuga ngo hari ikindi wakundaga. Rwari urugomo rw'abapagani, rw'abasore, ariko nta kindi cyiza cyabagayo, nta kindi cyabafashaga mwasangagayo. Icyo wagaye cyane ni ikihe? Icyo nagaye kuko ureba umuntu ugasanga arahindutse ishusho, uko yarateye ugasanga umuntu yarananutse, ugasanga umuntu umunwe w'inzoga ntazarya. Twaragendaga, iyo twagiye waza kabye dushika imuhira ko mu saa 5-7, wamara gushika kwaza wankuye ukamushyika ukaryamana ubondo, ukaryamana inzara. Bacya mu gitondo bakaza baguhembura kuko twaraye ku musozi kandi uri wawe. Icyo nicyo kibi nagaye, nicyo cyankuyeyo. Ariko muze kureba nsanga ahandi ni heza, hari isuku, hari ubuzima, nicyo cyankuyeyo. Icyiza cyane cyagufashije ugeze mu gakiza, wabonye bitandukanye cyane n'ibyo mwahoragamo n'ibihe? Noneho ibyo nabonye bitandukanye. Twazaga tuvayo, wamara gushika ugasenga, wamara gusenga Imana ikakuhishurira. Wamara kukuhishurira ukumva imbaraga z'Imana zikujemo, ukumva ibyishimo ni byinshi, ukumva ukunda mugenzi wawe, ukumva ukunda umuryango wawe, ukumva n'ubuzima bwawe bwose burahindutse. Kibukiri bwa bundi rwa rugomo ukabusigiriya, ukaza ukabana n'abakristo bahayase n'Imana. Urakoze cyane, Imana ikumugisha. Ni byiza cyane. Hanyuma icyo ushobora kubwira abadukurikiye cy'ibyo mwabagamo, abakiri iyo ngiyo, icyo bababwira kugira ngo babashe kugaruka nabo babashe gukizwa, bave muri ibyo byaha barimo, baze, ni ikihe ushobora kubabwira? Noneho icyo nobabwira ni ukuvuga ngo ni ukuva mu byaha. Ibyaha iteka ryose ni bibi, birajyana abantu mu rupfu. Ibyaha ntabwo ari byiza. Ibyaha byonona ubuzima bw'umuntu. Umuntu waza kumureba ugasanga yahinduye ishusho, umuntu waza kumureba ugasanga yatakaje umuco kubera kuba mu byaha. N'ubu iyo tureba tukabona abavuye mu byizerwa, bariya basigaye iriya bari mu kaga, bari mu bibazo. Ariko
kuri munsi inama no bagendera no kwabwira ngo nibaze ibataye bave mu byaha bave mu rupfu basange Yesu abagirire neza kandi babona gakiza nikabyo no babwira ngo nicyo cyo bakurayo hari mu Mana ni mu buzima ariko iyo bari hanze ni mu rupfu bagutaha bakaza bakasanga Yesu yaradupfiriye ku musaraba azimza habzacu natwe tubona ku musaraba. Ingaruka mbi ushobora kubwira bariya bakihariya muri biriya byaha bakicivuruvunza mu bupagani mu nzoga no mu bindi nk'ibyo nizihe ingaruka zibariho. Ingaruka zirahari zo ni nyinshi. Umuntu ari mu kuba iriya hanze nyine akiririya ugasanga ari umupagani ugasanga ni umugizi wa nabi ugasanga yatakaje icyizere ku bandi ugasanga iyo umupagani iteka ryose babe benshi bari mu guta imiryango benshi bari mu kwibagirwa imiryango benshi bari mu kugenda ugasanga umuryango yabakuyeho icyizere kera yarabahararutse kera yaragerageje nigeze kubona rimwe twari tumufite bene ngubu nyuma y'ubwo ngubwo tukagenda aho tugiye iwe akagenda yava ahavuye hose agashyira ku tumugore aba muri ubwo buzima ngo buke umuryango turahaguruka turagenda turamufata amaze gukubita umugore turamukubita aho tumare kumukubita aho abasaza twari dufite bate mwavumye umuntu nawe niko yabitubwiraga ati none mugende babasaza ati mugende mugura imiti mumutera turagenda tugura imiti turamutera ngo amare gukira n'uwo munsi ndiyongeye gukubita umugore kandi ngo amare yazasigara avuga ati no ndakora kuri uyu mugore yabaye umuryango ntakiri wanje nawe ukabona ngo aho icyo nubwira bariya bacu bagisigaye bariya bari mu byaha iyo ariya mu byaha nta kundi umuryango yanga umuryango atandukana n'umugore atandukana n'abana n'umuryango ubwawo uwo bavukana ugasanga ntibakimufite kera baramuhararutse bagerageje kuvuga nti byakunze bakamuha bakamuta bakamwanga kandi atariko byari bikwiye ariko nkaba mbabwira ngo abakiririya mu byaha bagende bagaruke nibaze basange Yesu niwe uzukiza bariya bose bari kuzimu niwe amaraso yiwe ari yatuviriye yaje ari kutukiza twebwe twese abari mu byaha nabo nibagaruke Yesu arabakeneye kuko Imana ihari nubwo nari mu byaha ariko namenye kuko Imana ihari kuko nigeze kubona ruguru nyine tukiri haruguru gutya abantu bari basenga abasenga nigeze kubona abantu bagenda bashyira bakajya mu mazi bagasenga umugabo mwumva nigeze kubona abantu bajya mu mazi bagapfukama bagasenga kandi bamara gusenga kabona imbaraga z'Imana zirutse kabona abantu bavuze ku zindi ndimi hanyuma nkunze kureba ndavuga ababo niki bakoze naje numva iryo shaka rijemo numva keneye kuvuga ngo reka nsenge reka ninjire mu Mana numva Imana muri jewe hagira igihinduka hagira icyo Imana ikora mu buzima bwanjye numvaga ari icyo kenera kugira ngo pishurirwe menye Imana kandi mvugane n'Imana ngende ndumurokore wakijwe ndagenda kuri ubwo ngubwo rero namenye ko gusenga ari ingirakamaro namenye kuko ari bwo buzima kuko nasanze abari imbere yanjye hari abatarigeze bananirwa ngo bahanguke ariko nasanze ari abakristo bavugaga mukumva naho twari turi mu buhungiro muri twarasengaga tumaze gutangira gusenga tugasenga hakuruka imbaraga z'Imana zikomeye ugasanga abantu bose aho bateraniye basenze aho abantu bateraniye abantu babaye abanyamaganya babaye abanyamarira menshi cyane bakicuza ugasanga n'abanyamarira aho igihe ureba hari igihe uvuga iby'icyo gihe numara ubikompare n'iby'ubu numara uvuga itandukaniro urabona bimeze gute ibi by'abubu bakizwa n'ibyanyu uburyo mwagiye mukizwa cyane cyane ukuvuze ko kwicuza ubu cyane ntibihari umuntu asigaye yigira cya gusa ngaho bakuvuga aho ngaho
ibya byo hambere abantu bari baremeye baba bakristo nta yandi mahimba abantu bagiraga kandi umukristo wari uhari icyo gihe abakozi twari dufite bari abakristo bari abapasitori bakijijwe basenze Imana akajya mu murimo yarawuhamagariwe ariko ubu ngubu icyo tureba gusa kinanije abantu bariho muri kino gihe cya none harimo kuba ugenda agatorwa n'umuryango akaba ugenda akitokeza wenyine akaba umupasitori ariko kera kose abapasitori baratorwaga akagira umuhamagaro akawuturana ndetse akajya muri baraza akavuga ati mfite umuhamagaro none ndashaka kuba umukozi cyangwa bakawumubonamo bakamubwira ati we turakubona nk'umuhamagaro wo gukorera Imana ariko kera mu bihe byashize ntihari cyane iwe yarazaga akabisabisha akavuga ati ndiko ndimva umuhamagaro noneho bakagenda bakamubika ahantu none se bene uwo nguwo ntaba yihamagaye noneho akaba yihamagaye cyangwa kuwo nguwo yaje akavuga ati je ndimva mu muhamagaro ntabasa n'uwihamagaye wenyine ariko abayobozi bamuyobora bamurera bamubonyemo imbuto yo gukorera Imana nde bamubwira ati we turakubonamo gukorera Imana baramutegeka uwo nguwo akajya mu murimo agakorera Imana akagenda muri wa muhamagaro wiwe agakorera Imana kugeza iminsi y'Imana yamushizeho abari abakozi bakoze icyo gihe bose usanga ari icyo gihe bakoraga none itandukaniro rya kiriya gihe ukageza uyu munsi aho tugeze ubu abantu babaye ibyigenge abantu babaye indyarya abantu bari mu kuvuga ibyo badakora ugasanga abakozi benshi abakristo benshi bari mu murimo ariko bataburimo nicyo gituma ugenda usanga hariho itandukaniro kuko kera kose wasangaga abakristo bakundana wasangaga abakristo bose bari ku murongo umwe wasangaga abakristo bose bagendera ku rwego rumwe ariko ubu ngubu umuntu aragenda uko ashaka umuntu arakora uko ashaka ubaza gusanga hariho itandukaniro ariko icyo tuba tugomba kuvuga muri kino gihe cya none birakwiye kuko abakristo bongera bagasubira mu mwanya umwe bagasengera hamwe bagakundana urukundo rwarashize nta muntu ugikunda mugenzi ari abakozi ntibagikunda abakristo babo usanga umwe arirozaho umuntu asigaye yikunda agakunda ibyo abona bimufitiye inyungu ariko ibyo gukunda umurimo ibyo gukunda intama ashoreye ntibihari ariko kandi ibyo akaba ari byo turangiza tuza kuvuga ngo abantu bongere bamenye umuhamagaro wa kera bongere bamenye aho bavuye kera umuhamagaro wari umeze ute umuhamagaro nk'abayobozi bayobora byagendaga gute ibo abayobozi bayoboraga n'abantu bari barahamagawe batowe bamara kuyobora akicara hasi nyine akaba mu murimo noneho mu murimo yabaga ari umukozi kandi umukozi w'icyo gihe yari umukozi ushinzwe abakristo biwe ubakurikirana ubareba ubagenderera akagera mu ngo zabo uwo abona n'intege nke akamukangura uwo abona bitagenda akamwigisha kandi uwo babona wakoze ibyaha bakamugendera bakamuhonya kandi agahonyeka yamara guhonyeka bakamusubiza mu murongo abakristo b'icyo gihe abakozi b'ubwo nicyo bakoraga kwari ukugarura intama nabo ubwabo iwe umukozi w'icyo gihe twasanze abakozi b'abapasiteri twagiraga twarabahingiraga ubu nyine abakristo ntibagihingira abapasiteri abapasiteri icyo gihe barahingirwaga umupasiteri yabaga iyo bavuze ngo uyu mukozi baramuhingiye bamujyanye iriya mu wundi muhanda kuba ari yaza gukorera umuhanda warahagurukaga ukamwubakira inzu yiwe bakayuzuza bamara kuyuzuza akaza agahitira mu nzu yiwe haba ari uguhinga bakamuhingira ibyo nibyo byarangaga abakozi b'icyo gihe aho umukozi kera kose mu bihe byashize umukozi ntiyajyaga mu kiraro basuhuruka inka ziwe zasuhurwaga n'abakristo ugasanga umukozi yitaye ku bakristo ku ntama ze arazegereye arazifasha
kuko nazo zari zimwegereye. Ariko ubu ngubu umukozi ariko arava hano akaja iriya Isiriya mwari muri Ntega aho muvuye n'Imana Mombasa. Umukozi ureba urusengero ariko aramagira gucyaka rwiyambura akaja Mombasa akaza gukorera amafaranga. Ubwo n'umukozi yasize intama mbese mugabo hari bwapfa kugenda ari ntana we azisigiye kama yigira cyo gushaka amafaranga. Ariko rero aho niho bitandukaniye n'abakozi ba kera. Abakozi ba kera bari abakozi kwera bakora umurimo w'Imana kandi bari babushinzwe kandi bari bazi ko bazona urubazo. Mu bihe byose biri imbere umukozi abazi ko azobazwa umurimo. Ariko abo ntibabizi, ariko kandi ni byiza kuko tumenya nyine icyo dukurikiye. Iyo umuhamagaro twahamagawe ntituraba pasiteri ntiturabarimu, ariko nanone umukristo nawe afite inshingano ze agomba gukora, afite inshingano ze agomba kureba, dushingiye ku rukundo Yesu yadukunze natwe tugende dukundane kandi dufashanye mu bikorwa byose bihari. Oya birakoze cyane. Ukiri aho ngaho icyo ushobora kubwira abakristo bose badukurikira, abantu bose badukurikira bazabona ino video, inshingano z'umukristo ku mupasiteri wiwe ni izihe? Ese umukristo afite izihe nshingano? Kuko wewe mwakijijwe kera kandi muri abakozi b'Imana kandi mwakora Imana kandi mwabonye ibintu byinshi uko byagiye bigenda. Impanuro nkawe umusaza ushobora kubwira abakristo bubu icyo bokorera abapasiteri babo cyangwa abayobozi babo babayoboye ni ikihe? Ese umupasiteri icyo wamubwira yakorera umukristo we ni ikihe? Noneho abakristo yego icyo bagomba gukorera abapasiteri ni ukubaha abapasiteri. Icyo ni kimwe. Icya kabiri ni ukumenya kuko iwe ari intama, pasiteri akamwongera. Ikibazo umukristo afite nugira ikibazo usanga pasiteri umubwire ati mfite ikibazo ngiki, niwe kizaniye, niwe muvyeyi, nta handi no kijyana, ariko nabonye ko ari wewe nakizaniye, niwe wokimara, niwe wumfasha muri iki kibazo. Akagusengera Imana cya kibazo kigashira, ukongera ukaba muzima kuko wisunze pasiteri. Izo nizo nshingano za ugomba gushyira pasiteri aho mu bundi mwanya kandi mu yindi ndambi. Umukristo hari icyo ugomba gufashaho umupasiteri. Umupasiteri kurya rimwe na rimwe nyine afite afite inshingano zawe, nawe ni ufite inshingano ze. Uramurebana, uramukurikirana. Pasiteri nimba adafite umwambaro, wewe ufite ubushobozi uramugurira umwambaro. Pasiteri nimba adafite icyarya mu rugo, wewe mukristo ushobora kugenda ukabireba mukamufasha muri bene ubwo buryo. Nibwo nizo nshingano z'abakristo, ni ukumenya pasiteri icyo yariye, ni ukumenya pasiteri icyo yambaye, ni ukumenya pasiteri uko ateye mu rugo rwiwe, ukamenya ibyo yabuze mukabimukorera. Abakristo nivyo bagomba gukorera pasiteri. Aho pasiteri nawe rero ibyo abibonye, nawe inshingano ziwe iyo musanze, iyo mubwiye ikibazo ufite, nawe ibibazo by'abakristo pasiteri ni ukubisengera. Pasiteri inshingano ziwe ni ugusengera abakristo, ni ukumenya abakristo barwaye, ni ukumenya abakristo bavunitse, ni ukumenya abakristo uko mu nzego zose uko bameze. Nono mu mwanya wo kujya mu materaniro, umwanya wo gusenga, abaza basenga, aza bataza basenga, aza abanyantege nkeya, rero abo ni arabakurikirana. Akamenya ikimubuza gusenga, akamenya ubumuga afite, akamukurikirana, akamugarura nawe, akamugiza ijambo ry'Imana rikamugarura. Kandi pasiteri agakunda abakristo uko bari kose, akumva kubakunda, kandi sino kubakundira inyungu zino zo kuba ngo bariko baratura amafaranga, ariko nabakunde kuko ari intama ziwe yahamagariwe kuza kuyobora. Azabazwa mu gihe kiri imbere, abo bakristo azobabazwa. Impamvu izatuma babazwa yarabashinzwe, wa munsi bamumurimo bamuhaye ziriya ntama, baramubwiye kugenda urebe ziriya ntama. Kuri ubwo rero
akavuga ngo izo nizo nshingano z'umukozi gukorera abakristo biwe. No iryo nsezeramo abantu no kubabwira ngo ibihe tugeze mu bihe bigoye bikomeye, ariko kandi tutagomba kwibagirwa Imana aho turi mu bihugu turimo dusuhukiyemo duhungiyemo, tubibemo tubibanemo n'Imana, twoye kwibagirwa. Abandi bariko bari mu kugenda bamara gushika iyo bajya bakibagirwa, bamara kwibagirwa abantu bariko baratandukana, abadamu n'abagabo babo bariko baratandukana bizimpamvu. Ariko icyo ngiye kurangiza mvuga ndababwira ngo mumenye ibihe tugezemo, kandi mumenye kuko ino atari iwacu, dufite iwacu. Iyo tuzatinda tukajya Imana niba ikitwishimira, kandi dukomeze umuco wacu wa Kinyamurenge, dukomeze umuco, twoye gufata umuco w'abanyamahanga, dukomeze dusenga Imana y'iwacu imurenge. Imana izodufashe mu bihe biri imbere, kandi dukomeje umuco mu bana bacu n'ababyeyi bacu. Buri muntu agomba kugira kureba izamu rye. Umupasiteri akamenya intama ze, akazisengera, akazikurikirana. Ikindi n'umukristo akamenya ko pasiteri umushumje agomba kubaho nawe, kuko nawe abayeho, akamumenyera buri kintu cyose, kuko pasiteri amusengera, kuko pasiteri amurarira ku ijoro, nawe akamurarira ku ijoro, agatekereza ko atagomba kurya pasiteri atariye. Pasiteri atagomba kwambara ubusa uwe yambaye. Icyo ngicyo nicyo kiranga umukristo. Urakoze cyane mu by'ukuri, Imana igumugisha kuri izo mpanuro nziza ubashije kuduha, ndetse no gusangiza n'abandi bose. Ibi biganiro tuzakomeza kuzaza tubibagezaho, kugira ngo uzaze ukibona nuko wakanda hano hasi hano ku mutuku ugakanda subscribe, ndetse ukabisangiza n'abandi kugira ngo babashe kubyumva, kugira ngo bibashe kubafasha, kubera kuko ni ikiganiro cyiza tuba duhawe n'abakurambere n'abasaza bacu. Urakoze cyane, Imana igumugisha, nakagaruka. Murakoze cyane.